Hello guys, reka nongere ngusuhuze kandi nguhikaze, nongere kukwifuriza ibihe byiza ndetse nizere ko uri umeze neza, yaba mu Rwanda, hanze y'u Rwanda, badukurikiye bari muri Congo, i Burundi, Tanzania, America, Sudani, ibindi bihugu bigiye bitandukanye. Mwese mbahaye ikaze hano kuri Kamarazi Nkuru TV. Ngiye mugiye kubana muri iki kiganiro nitwa Mbarusha Imbavu 2025. Murabizi ko nababwiye ko nzagenda mbatembereza umujyi wa Kigali, namaze kuwugeramo rero icyo mbasaba no kubana nanjye. Uyu munsi rero twatembereye kugira ngo tugende tubereka amashusho amwe mu mujyi wa Kigali. Hano rero bahita mu izindiro, nk'uko mugenda mubibona hano kuri Kamera z'Inkuru TV. Hano ni mu izindiro rwagiye hano hejuru cyane, kugira ngo tugende tubakurura umujyi wa Kigali uburyo bumeze, uburyo ki abantu bo mu mujyi wa Kigali bagenda, uburyo bateye, uburyo ki ibintu byose bimeze neza cyane kabisa. Ubu rero nk'uko muri kugenda mubibona kuri Kamera z'Inkuru TV, tugiye kwerekera, tugiye gufata motari tubashe kugenda dutembera muno mujyi wa Kigali. Ikintu cyantangaje gusa ni uko mu mujyi wa Kigali amasana ugenze, nta muntu n'umwe w'umubyeyi nigeze mpura nawe ahetse umwana. Tuzaza kugenda rero tureba se koko n'ahandi turagenda duca, naho ababyeyi ntago baheka abana, bimeze bite mu mujyi wa Kigali? Ese abana bo mu mujyi wa Kigali bakura gute? Ese ntago bajya babasha kuba ni inkuru inkuru TV show. Babaheka se bakurira mu rugo gusa, nta kumenya ngo barahekwa gute. Rero turi mu rugendo rwatangiye, urugendo rwacu rwitwara buri kimwe rufite impano. Rero reka dutembereze Kamera z'Inkuru TV, nafashe motari nk'uko mubibona, kugira ngo akomeze kugenda tubereka amwe mu mashusho agize umujyi wa Kigali. Ariko igitangaje ni nk'uko nababwiye, sindahura n'umubyeyi n'umwe ahetse umwana, sindahura nk'uko mubibona namwe, ngira ngo kugira ngo mubyibonera. Sinzi abana nimba batajya bajya mu mugongo, nimba basigara mu rugo. Ariko ndaza kugira umubyeyi umwe muri nganiriza mbwire se biba bimeze bite gufata urugendo nk'uru, ukarugenda ariko ukabutahura n'umuntu n'umwe mu muhanda ahetse umwana? Ese abana baba ari hehe? Ubundi bimeze bute? Baba babasize bana urugendo cyose icyo turaza kugenda tumenya byinshi. Icyo nkwisabira, niba utarakora subscribe, reba hasi ku nzogera gatoya ukore subscribe, maze nurangiza usharinge, maze uzajya ugenda ubona ibiganiro byacu 5/5. Reka rero mu mujyi wa Kigali ngo batembereze mu 5/5 kabisa. Motari rero uri hano nawe kabisa, icyuma azi kugihonda kabisa. Bana ba motari b'i Kigali ndabona bameze neza cyane, bazi gutwara moto ku rwego rwo ebana, icyuma barakize kabisa, icyuma baragikubita, ibintu bikomeza kugenda neza. Murabona rero umujyi wa Kigali urabona ko urakeye, umeze neza, amazu meze neza. Utarahagera rero hano turi kuva mu izindiro twerekeza Kimironko. Murabibona rero uburyo ibintu bimeze neza kabisa. Nabwiye ko nzambagezaho umujyi wa Kigali 5/5, ngira ngo tugiye gushaka uburyo tujya tuganira n'abahanzi bano umujyi wa Kigali, abana bafite impano cyangwa se abasore bafite impano, abasaza batubwire uburyo bimeze, tugiye kubagira Nyamirambo batubwire amateka yaho naho kabisa. Ibintu bikomeza kugenda bimera neza cyane. Hari umuntu uri mu Rwanda utazi amateka ya Nyamirambo, utazi amateka, hari umuntu wari utaramenya mu izinduro bajya bavuga mu mujyi wa Kigali ameze gute? Tugenda tuganira n'abantu bagiye batandukanye bo mu masantere agiye atandukanye, si abantu bafite impano gusa, abantu bafite amateka, ubuhamya bazajya bagenda baganira natwe. Tuzatugenda rero byose tuyibagezaho, gusa icyo tubasaba ni ukubasha kubana natwe, mukabasha kugenda mudushyigikira mu biganiro byacu bya buri munsi. Dukomeza kugenda natwe tubatembereza muri iki gihugu cy'u Rwanda. Rero kareka dukomeze kugenda twishimira buryo kiri mukomeje kugenda muri kwereka urukundo, mukomeze kugenda muri amavideo yacu, ibigenda neza, ibitagenda neza nabyo muzaye mugenda mutubwira muri comment. Muri make urumva rero tubahaye kwisanzura hano kuri Kamera z'Inkuru TV cyangwa se ku muryango mugari w'Inkuru TV show. Ubwo rero cyo mbasaba ni ukomeza kugenda mureba buryo ki abantu bafite impano mwazigaragaza, muhamagara mukareba umurongo uri aho ngaho kuri iki kiganiro wa telefoni, mukaduhamagara mukatubwira ko mufite impano, natwe tukabasha kuba twabasanga iyo mpano mufite tukayigaragaza cyangwa se tukabasha kuyisangiza abandi bagenda badukurikira. Nk'uko nababwiye ati umujyi wa Kigali ushobora kuwugenda kuva mu gitondo ukagera nimugoroba utarahura n'umuntu n'umwe uhetse umwana. Kigali ni danje, Kigali ni danje. Nibaye nk'ayo mabati aba baragiye basakara ayo ndirola ari mu cyaro, uhita bubaka umudugudu, uhita bubaka amazu menshi cyane, kubayashyira ku bipangu bakazamuramo amazu,
ariyo mugenda mubona ameze neza. Mwabonye amajaride ari muri mujyi wa Kigali ameze neza, wanakwiryamira, umutekano ni wose. Bamotari muzi ngo i Kigali ntibacuruza amayinite, wewe gusa nyine amayinite ya Tigo kuyabona yabigoranye. Abo ni imodoka ziba zitwara abanyeshuri hano mu mujyi wa Kigali, ibintu byose ni uburyohe kabisa. Icyo ngusaba rero, mbere yuko dusoza kino kiganiro, nimba utarakora subscribe mu by'ukuri wadushyigikira, wamfasha, ukabasha kuba wakora subscribe, ukabasha kuba wagenda ukurikira bino biganiro byacu, ushobora kuba wabisangiza n'abandi hano ku muri TV. Ubwo rero ngira ngo urugendo nyabwo tugiye kurutangira mu mujyi wa Kigali, maze igihe mbabwiye ati ndi mu ntara ariko ndi kwerekera mu mujyi wa Kigali. Mwabona ko narahageze rero, ngenda mbagezaho ibintu bigiye bitandukanye, mu video agiye atandukanye, mugiye kujya mukurikira ibintu bigiye bitandukanye gatanu kuri gatanu. Babahanzi mwaye musanzwe mumenyereye bajya bagira ngo babona hano kuri kamera z'imuri TV, dukorana nabo ibiganiro bigiye bitandukanye, bana nanjye muri iki kiganiro rero, maze kugenda.